I don't want peace. I want problems always. Akumana urabona se man akumana tuzajyana icyana man arije muri game mbese. Anyabuze inkumi yagusazuye. Nayikura he? Ahubwo byahita kitagusimbukira. Nkuru we, ruracika. Ubu se hano ndikwikira. Oya, narurangije rutagusimbukira. Ubu se ushaka agakumi kagusazura? Nagakura he se? Uwo kubona Ese mwana hayi pomuka vumoso yari iki? Sha, urebye man. Ni wagwana, nagira ngo ni wasanyusa, kumbe ni wagwana man. Wasanyusa. Byararabuye. Sha, byarabuye man. Ipeti cyakwinjiza muri team. Nacyo gishobora kuba cyageze muri genge sitama. Bameze murabura ukonsabiriza izo migatagata nzazivura. Baturiki baturikishe he nabyo? Kakiri kadogo mu Dutemu. Nabituritse. Dutemu kuri iyi mihanda, dutemu. Ntacyo tugenda n'abatamuruzi, ariko tugenda abatamuruzi cyangwa mukagenda. Twamujyana. Murambika mukagenda gukora tukagenda. Niko. Ntakiva ku bikoma ndagazi. Ishyaka rimose. Turebere turabure. Akantu ka gutya ko twebwe zatwashiye. Ndikubona wazanye n'urumarete wa mushiki wawe ubwo tuba urwo Imarete, imarete. Ubwo yanjye aka kantu kangana gutya. Ishaka. Na bona yashamba. Samaji. Ahubwo iki gihe kivamo. Ubwo korera nkuru karwaye umusundwe si ntacyo. Iki kivamo ahuzu man, nta nubwo wowe. Ntabwo kiri gushona man. Ubu mugiye kwa muranuka mwabiba guhuma mwe narenzaga tuba turafatanya. Kuri iyi mihanda uzi ibyo niyo tubaye. Tuza man, jya dawe, jya dawe. Pfusha, pfusha nigga yanjye. Ntabwo dawe ntacyo. Okay, nta dutwi ufite man ngo uducome udutizeho gatoya. Udushwi. Uducwa man, ngira dore. Akantu ka gutya se urashona? Akantu kaguca. Akantu ka gutya kigira gutya. Kakajya bajyaga gatumuka ibyotsi by'umweru. Ako. Tugenda hariya mu kimoteri cyo kwa Bihembo habagamo ibipapuro turazigaziga turanywa mwabintu kandi bari no kutwica. Cyagiswera waraye. Nzanga ndagazi ako musimani nzanga mu gakino gute man? Nta muntu yagira n'inshuti ye kuganira. Mana yanjye, uretse ko nubaye aburi wabwanditse. Kare. Mana ya mwana ukugurwa urasaza koko. Ntawe bunyaragamo iyo ukabwanika. Ko mana ya Kaniyanurira. Ayo, witonda, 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 uzanje mbe wagatwa ayo ko mana yanjye ndamena mutse. Uzanyemo iki? Utangura wa mukata hasi utanana n'umwabo we wagatwa wowe uri muri bindi ngoko. Nta n'umugati tuzanye. Kandi ndakwiyamye. None siko nabwiriwe. Wamaze ndego no gushaka akazi, nimara kukabona amafaranga mbonye ngo nambe ibyo kurya cyangwa uzajya kuko uri wagiye he? Rwose pe ni umuntu wamugenjeje twe turi kuganira. Urataha. Ariko mbabarire, inzara iranyishe Urataha. wahagati. Inama yi. Mbabarira umpe kukaga. Kuba nta ngorane mfitanye nawe, ahubwo igikoma kiri hehe? Nahise igikoma k'ifu ejo bundi imbeba zikubise ikameneka. Nakubwiye ngo nti uzane n'impuza uzane n'ifu y'igikoma. Nta gikoma gihari. Ntacyo imbeba zaguye. Nta gikoma gihari. None ubwo bwira mugore kuruta igikoma nubwo nari kugenda akino ishona ari nari nikoreye numvise gatekereza. Akahese. Urabizi ihema, urabizi ko afite ibintu ugenda umwigira y'ishumi wenyine uzamenye amenye wenyine guhombaya nyine. Numva nkubwiye nyine amatara kubyiza. Ashaka gutikura nahageze. Ariko uzaba ufite amafaranga. Muri bwo tuyashyira ahantu. Yaza gutikura nahageze ngo ndagutera. Ntangahe? Ayo ushaka. Menshi cyane, menshi. Urabizi ko akize. Kandi nimumara kuyagura, batugurira igikoma. Igikoma nicyo mbaga nshaka. Ntiwemera gutanga umugore wawe ngo bamutikure? Ariko si ubugeni bwo uzajye ugenda ntazagutikura nawe uzagomba. Ugenda gutikura. Ariko ntawe uzi imvune zibaga zirimo. Manika amaguru ukayageza mu gutwi. Akabura bakahonye. Kuko so wowe nta rukuge biri ukubye. Wogenda ukajya nkubwira. Umva. Igikoma bwangu ndikubwira. Igikoma nicyo gituma abantu ikurira. Hunyira. Rero uri kugira ngo wogenda urumva. Urwo ugenda. Ukajya nkubwira. Uzaba ufite amafaranga. Cyangwa iyo kintu guhe gikomeye cyane. Nk'ifu y'igikoma. Nzamusaba na kiriya kintu. Niba ari pirimusi. Primus. Cya Primus sha. Aho kantu ubwo nakwemeye. Ahubwo bogenda umaze ya Primus. Sasa urashamo n'igikoma sha. Washa ba bari kubanza nakubwiye. Wibuka. Ugenda. Ubwo akiraga n'umurage ngo uje kwatogosa. Nimba yo kahaha ugende yatogose. Ako si umuntu w'umugabo wagiye guhaha avuye guhaha amara y'ingurube. Basha hunyira. Mara y'ingurube. Wateke neza. Ariko wayogeje. Nyaza umubare. Musije kujya kubibaza bya ikibazo kirimo. Natapfa kubekeye. Bapfa guteka. Basha. Umva. Nyaza umubare shaho nayabaze. Wibesha sha. Guhamagara. Noneho ndumva wanze koroshya ibibazo usigaye udusuzuma. Ariko nakomeje kubabwira ibitima y'amazi yoza ikibuno kimwe. No kuri ubu tamo nawe wumve mani. Murakomera ku mafara. Umufari mu bushake. Aya nsigaye n'abakizi bakora badapfera cyangwa baraza ko batitwara haraguru mu rugarama. Guhamagara. Noneho ndumva wanze koroshya ibibazo usigaye udusuzuma. Ariko nakomeje kubabwira ibitima y'amazi yoza ikibuno kimwe. Amazi Okay, reka badusobanurire. Turabakijije. Urabona se I want problems always. Oh my God. Akazi ko kidashona iki cyana mwana kingiye muri gaga kidashona. We kadogo. Yes yes. Kidashona mwana ntabwo ubona icyana. Ah, cyarakaramwa. Ntabwo. Ha, barutse kunsiga amavuta ikimura amavuta y'inka. Ara, none ubwo ni umwaka umuhe na komini iki gitondo cye ntabwo ndimo. Ejo bundi pasiteri yanyweye I don't want peace. I want problems always. Uno mwaka umuhe na komini iki gitondo. Ahubwo reka mubwire rero niba mugiye kumugura. Ahubwo muri murakure muyazana njya kuguramo twa burusheti ari haraguru. Gitemereho nigende. Simana baci. Yoki. Zimwe n'izi ngizi muzikoramo zitazi gushona. Kinjiye muri genge. Ewe we. Umukandara buri Ako si umukobwa ndi imbwa wo bwagura bwenge kawe. Nta mafaranga wishakira hari ibi. Bari kugira babikora. Icyo barakuramo ikabutura cyo kora. Batatugenza ku biti by'imyumbati nta kibazo. Icyiza ni uko wasubira ku ibere mani G ukatubwira. Ubundi wowe ugira umupeti dore ko udusereka ku munwa. Ikibanza cyaravukiye muri Reba udusereka ku munwa nango. Izi myaka amaze Ndetse yambaye izi magi z'imitako. Izi myaka amaze ku isi G. Agira amakinya nambara imagi z'umutaka se n'umukozi wa MTN. Ndebera. Mbonye ariko. Mbese cyane. Wishyuye. Uje gutera umwaka mu nicyo gitondo. Cyane kurusha Abavanda buri mwana. Hey, nyasi, nyasi. I don't want peace. I want problems always. Ajya ubundi inyasi si ibyatsi mu Giswahili. Barwana ni nyashi. Yoki. Yo. Washonye hose. Sha ni ibinyaguwe ni ubuki ni ubunyunyusi. Ni ikinyagu ni ubuki ni ubuki ni ubuki. Wabonye icyo twahije abantu amadage yumvishe utese. Uragenda rero. Ahubwo iki cyana Natwindika tuzamwishyura. Amajingo bamwindike ndagake. Kugira burare. Natwindika bazamwishyura. Izi nyashi zizaga nariye. Reka ngubyereye. Ahubwo baraguhura ajya gutega kugura amagatogo turagasangira. Ni Nariye. ahubwo amajingo. Njana se ngo ntaturayitikura ma. Iri demu rero ikintu tugiye kurikoresha. Urumva? Yo, ikintu kigiye kukubaho. Tugende ni mu kageti. Wabatatu. Igituro 13 njyenyine na buri umwe wese wipaye urusubira amahutu. Ibiki? Ibiceri. Ikiburiti. Sanga kiburiti sanga uri gukora. Nyumvira demu ndagaga. Nambaye ikoti rya ndi gukina. Ibyo byabuze. Uzi umugozi irimo. Dore Reba iri ngiri. Wagira ngo ni amaha ni inuza ni Ikibabi original. Nawe koko. Nabuze umuntu nkunda. Ubwanwa ko bwagogeranya buzi inkumi yagusazuye. Nayikura he? Ahubwo igira hirya kitagusimbukira. Ubu si hano ndi kwiki. Oya narurangije. Rutagusimbukira. Ubu si ushatse agakumi kagusazura. Nagakura he? Ukubona inkumi umukobwa wemera ubwanwa. Ubwanwa umuntu yabwogosha maze ukongera ukaba agasore agasoresi ujya no guterera. Ubu nahitamo umusore. Ego cyane. None wankunda si ibikaja mu buryo tukareba ngo byajamo. Urampangahe? Urampangahe? Ndareba. Nasi ndaguhangahe si tujya turafatanya iby'urugo. Yumva ko mfite imirima rwose n'iki n'iki. Oya, njye ndashaka kugira nje ndaza witegurireho gusa ubu numara gutikura ubundi bwongera. Igihe njye kitakushaho shaho. Umva nabigufasha gusa ndashaka kuja ndaza ukitikuriraho ukampa amafaranga. Kubona n'ubu bwanwa wabwogosha pe. Cyangwa se none bwabonye ubwogosha. Ndi kukubwanga impa amafaranga. Ni n'amafaranga nese sinakubwiye ngo nta kibuze. Najye nta kintu mbuze. Umva nagukunda mana we chérie nagukunda pe. Nanjye nta kintu mbuze nubwo imyenda zancikagurikiyeho nabuze unyitaho. Rero inkumi niba zaragiye he nta wanyemera ubwanwa nti urampa amafaranga rero. Angahe? 1000. Ubu ngubu nabikura he? Oya nshaka kukugira ngo ube agasaza. Yego. Keza k'inyongomoye. Nzaho ndayakura. Amafaranga gawaya. Ndikubona umva uri mwiza abajamani. Erega ni baby. Ariko rero manzi nemerere ko n'imodoka nayiguha. Uriya murima wo hirya kurama igipapuro cyose. Yego nibirenze umurima nzakugurira n'imodoka umva. Uragenda. Ati yewe we, ati Didi. None ubwo nabironse. Umva wabironse, ni kwa birayore kare. Ntabwo ndabafata mpaka urabima. Umva ntabwo, umva ntabwo umva ndabafata, ndabaveya, umva ndabaveya sha. Ahubwo nsoma. Wowe iki? Wakora iki? Gusoma wowe niwanyu wakawunyina wowe uvanga iki? Agusome. Asomeshwa. Wowe iki? Agusome. Wowe gusoma gusa.